Se Fabo ko ndi amana umeze nk'umuntu wabaye iki? Fabo. Wabaye iki man? Wabaye iki nyine ko ndi umeze nk'umuntu watunze? Aha. Fabo wabaye iki? Urambaza iki man? Neze ko nyine ureba nk'umuntu watumbye wabaye iki mwana? No mu maso uhagize. Amana subwambira ubinko. Ibikize? Sinakugize nte? Nanjye ko mu kintu kimari. Iki? Se Fabo gikoma cyaraye waje nicyo washakaga. Yanjye yo. Gikoma mwana yenda nabonye tukiraje bumva. Murase kandi birababaje man. Se bibabaje Fabo ko ubwise ibyo. Cya gikoma twe tuzi yuko kajya kwa kimwe nyine ugasiga umugati nabwo w'igice umvaga ndi burira. Fabo nagira kindambi. Ni indambi.